Mwongeye kwirirwa neza abakunzi ba radiyo televiziyo n'uruya mashariki, tuje tubazaniye amakuru mu rurimi rw'ikinyarwanda yo kuri uyu wa 23 z'ukwa munani 2024. Sijye jyenyine, jya ubabwira nitwa Sentama, ariko mfite n'umutumirwa muri studio zacu. Urakoze cyane, ni umushakamba. Nk'ibisanzwe basanzwe bamenyereye kuri n'uruya mashariki radiyo na televiziyo. Bishimiye kubana mu makuru y'uyu munsi ku itariki ya 23 z'ukwa munani 2024. Murakoze cyane. Murakoze. Rero turarebera hamwe uko umutekano wifashe mu burasirazuba bwa Kongo. Turanyarukira muri Masisi, turaza kuva i Masisi tugera i Goma, turebe uko byifashe i Goma. Turaza no kuvuga uko byifashe i Kinshasa, amakuru amwe n'amwe y'ingenzi y'i Kinshasa. Reka rero ndetse turi bugaruke no ku bya Rwanda. Yego, reka rero dutangire n'amakuru yo mu burasirazuba bwa Kongo. Masisi, nyuma y'imirwano mu agace ka Gatare kaba karafashwe muri Masisi. Yego, nibyo, agace ka Gatare kaba karafashwe nk'uko byagiye bigaragara, aho amakuru ari kwemeza ko ku munsi w'ejo aribwo M23 yagafashe, ariko mu masaha y'umugoroba. Bikaba bivugwa ko bishyira mu kaga agace ka teritwari ya Masisi, cyangwa se Masisi ku zone, aho bivugwa ko ari naho imirwano iri kwerekeza, ndetse harimo hanasukwa amabombe menshi na M23, nubwo bivugwa ko FARDC FDLR barimo basabura imitungo y'abaturage, by'umwihariko inka. Rero amakuru akemeza ko M23 yafashe kariya gace, irimo kwigarurira ibice bihakikije birimo Kaniro, Karambi, Rukopfu na Bubaga, haheruka kwigarurirwa na M23. Hakaba rero ari ibice bizengurutse n'ubundi icyicaro cya Masisi kuri teritwara. Bikaba kandi ari ibyanemejwe n'umwe mu basirikare ba FARDC waherereje ubutumwa umuyobozi we, amubwira uko byifashe, amubwira ko aka gace kafashwe, ndetse ubwo butumwa twabashije no kububonera kopi, nkaba ngira ngo ububagezeho. Nibyo koko, reka tuvuge ruguru hari aho wari uvuze Bubaga, ni Bugabo, ni agace ka Bugabo. Ni Bugabo, yego. Yego, noneho uyu musirikare yandikiye umuyobozi we amubwira ati, mwaramutse kandi ndabifuriza ubuzima bwiza koroneri wanjye, uko umutekano umeze nta kirahinduka kugeza ubu, gusa nagira ngo mbamenyeshe ko ejo hashize mu masaha ya 11 z'umugoroba umudugudu wa Gatare wafashwe n'abarwanyi ba ARC M23, kandi barimo kwerekeza Icyambombo, Ikadasomwa, Iziraro, Imubugu na Nyabarongo kugira ngo bigarurire parike ya Kahuzi-Biega. Bafite intego yo gufata ikibuga cy'indege cy'Ikavumu muri Kivu y'Amajyepfo. Bisobanuye ko baramutse bafashe ibyo bice, ingabo zacu ziri Minova, Karungu, Nyabibwe, Karehe zizaba ziri mu kaga, bityo zishobora kugorwa no kugera i Bukavu. Hagize igihinduka ndakibamenyesha. Ngubwo ubutumwa icyo buvuga. Ibi rero, ibi yavuze atya ko byaba bishyize akaga ibice bya Minova, Karungu na Nyabibwe, turabyibazaho cyane. Ariko iyo urebye neza agace ka Goma, umujyi wa Goma niwo waba uri mu bibazo birenze ibyo ibi bice byaba birimo. Urabibona ute wowe? Njye uko mbibona, yego, M23 byayorohera kugera hariya, ariko sinzi niba abano basirikare ba za Minova na za Karungu si ubwa mbere baba bahahunze. Nkeka batatekereza ko M23 ijya kuzafata za Kavumu kugira ngo bazabone kuva muri biriya bice. Ikigaragara nabo ahandi hose ntabwo M23 yahagenda itarwana, yagenda irwana, kandi biriya bice byajya gutanga umusanzu, kuko n'ubundi bigaragara ko bihari ari M23 yabaretse ngo bahabe gusa, kuko yigeze ihagera. Bivugwa ngo Minova yafashwe bitewe naho intare za Sarambwe M23 bari bageze, birangira M23 yisubiriye inyuma, yisubira muri ya misozi yunamiye cyangwa se iri hejuru ya za Minova. Ubwo rero njye uko mbibona, ntabwo M23 aba basirikare by'umwihariko harimo Abarundi, hakaba n'aba FARDC ndetse n'Abazalendo. Mu minsi yashize ndibuka ko aba FARDC bo muri Special Force birirwaga basahura abaturage ndetse banica abaturage.
babiyenzaho. Rero ndumva batategereza ko M23 ijya gufata biriya bice ibafungira amayira, ahubwo bagenda nk'abagiye gutanga umusada, bikarangira nabo bahunze. Gusa nanone biramutse bibayeho byo byaba ari akaga gakomeye cyane. Icyazabaho ni uko hazabaho kumanika amaboko, kubera ko baba basigaye hagati na hagati batagira aho bakomekera, kandi M23 murabizi ko isigaye ifite ubushobozi butuma ihagarika ikirere. Ni ukuvuga ngo ihagaritse ikirere nta ndege yazabatabara cyangwa ngo ibahe ibyo kurya cyangwa se amasasu n'ibindi bikoresho bya gisirikare, ndetse n'imodoka nazo ntibiba bishoboka. Urumva icyashoboka ntibakwambuka mu Rwanda, nanone ni ikidashoboka ngo bamanike amaboko bahunge. Nubwo bakijweho umuriro bahungira mu Rwanda birashoboka nk'uko bahungira Uganda, ariko nanone baramutse bashyizwe hariya, ikiriho nuko abazi neza ko badafitanye ibibazo na M23 bamanika amaboko bakajya muri M23, abandi nabo ubwo nyine by'igisebo bahungira mu Rwanda cyangwa se bagapfira ku rugamba. None iki kibazo ntabwo gishobora kwihutisha ifatwa rya Goma? Ejo tukazumva muri ya mvugo yabo ngo Goma tombe. Birumvikana biramutse bigenze gutyo tombe, Goma yabaye tombe, birumvikana kuko usibye kumara iminsi basahura abaturage, ariko abaturage nabo niyo bakigaragambya bahita bahunga, ku buryo na M23 nayo ibonye bimeze gutyo ntiyategereza, cyane ko yibona nta wundi musada bafite, amahitamo basigaranye ari ukumanika amaboko. Gusa nyine byaza kusa nkaho bigorana kubera uruhurirane n'ubwinshi bw'abasirikare bari mu mujyi wa Goma. Urabizi hari SADC, hari abacancuro b'abazungu, hari abasirikare ba MONUSCO nabo bigaragaje bemeye ko bafatanije na FARDC ndetse na FDLR na SADC kurwanya M23. Ariko ikiriho ni kimwe, Goma noneho yaba igeze mu manegeka 100% birenze uko byari bimeze. Yego. Reka dukomeze tujye mu mujyi wa Goma. Hari umusirikare uheretse kwirasa umuyobozi we amuhora ko yamuririye umushahara w'amezi 16, ni ukuvuga umwaka n'amezi 4. Uyu musirikare akaba yitwa Banza Irunga Charles, akaba ari we warashe umuyobozi we amuhora ko yamuririye amafaranga, arangije yishyira mu maboko y'ubushinjacyaha bwa gisirikare bwitwa TED. Akaba yararashe Colonel Nuru Albert. Ese iki kibazo urakibona ute? Twari tumenyereye ko abasivili aribo bicwa hariya muri Goma, none bigeze mu basirikare. Iki kibazo urakibona ute bwana Mushakamba? Biragaragaza ibintu bibiri by'ingenzi. Cya mbere ni uko FARDC ihagaze, cya kabiri ni kigaragaza igitutu cyangwa se ugutsindwa kwabo na M23. Impamvu mbivuga ko wenda ndaza guhera ku gutsindwa kwabo na M23, niba bageze iriya kesi uko yumvikanye, ni umusirikare wariye imishahara y'umusirikare umwe. Ndakeka atari umusirikare wariye atari imishahara y'abasirikare bose itarasohotse. Yaba ariko bimeze, ni umusirikare yamurashe amuhora ko amaze amezi 16 adahembwa, kandi yaje gusanga ari we wamuririye umushahara, cyane ko yagiye kuwumubaza, amubajije amubwira n'abamusuzugura kuko amuruta. Nibyo nari ndi kuvuga, ni igitutu, kubera ko uriya musirikare niba umushahara warasohotse. Byumvikane neza ahangaha ushobora gusanga aho yari atari ayo ngayo gusa, uyu n'umenyekanye ushobora gusanga hari n'abandi yaririye amafaranga, nabyo birashoboka. Yego, nibyo nari ndimo mvuga. Nubwo wenda bisanzwe bibaho ko bamwe mu basirikare barya imishahara, ariko imishahara ya bagenzi babo bari hasi. Ariko ikiriho ni kimwe, nuko uyu nawe kuba yarabikoze bikanagaragara ari kesi yabaye mu mujyi wa Goma hafi y'ahari imirwano, nuko bazi neza ko ejo n'ejo bundi ushobora kuhafata abasirikare bakirukanwa bagahunga, cyangwa se akaba yanatira ku rugamba. Ikindi, iyo atamwica nawe ubwo hari igihe yari kuzamwica bitewe no kubona aho uramushyiraho igitutu. Icya mbere nk'uko nari mbivuze, ni igitutu cya M23 gituma bahemuka nk'uko birirwa bahemukira abaturage, bakaba bageze ku rwego rwo guhemukirana ubwabo, ngo ahanyiriye ni huma.
ibibazo by'imishahara, ibibazo by'amafuti, ibibazo bya desordre mu gisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ni ibintu byavuzwe kenshi, ndetse biri no mu bituma abasirikare benshi cyangwa bigarukaho n'abasirikare bava muri FARDC bakaza muri M23. Usibye amacakubiri ni desordre ibamo. Rero niba umusirikare ashobora gutekereza kurya umushahara wa mugenzi we, nuko azi neza ko n'abandi basanzwe bawurya, nuko azi neza ko nawe hejuru wenda nawe bajya barya umushahara we, nuko azi neza ko umusirikare nta gaciro afite ko muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Yaba wemeye kwiyambika icyo cyasha cyo kurya umushahara w'umusirikare muto kuri we, azi neza ko nta gaciro afite, ndetse n'uwo ari kurya umushahara we nuko azi neza ko nta gaciro afite. Rero kubera ko hari igisirikare kidafite gahunda, kiri desordre, bahitamo gukora ibyo ngibyo kugira ngo n'ubundi bakomeze bambare wa mwambaro w'ubugwari, wa mwambaro w'ubutekamutwe, wa mwambaro w'ubwenseriye mu gisirikare cyangwa ku gisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ngira ngo kenshi wewe nk'umukuru, umugaba mukuru yagiye avuga ngo we na Kisekedi n'umugaba w'ikirenga bajya bavuga ngo bagiye gukora reforme, kubaka igisirikare bundi bushya, ariko n'ubundi za ngeso tuzi mbi zo muri FARDC ntizigeze zihinduka. Bishatse kuvuga ko ntabwo FARDC yakaraba ngo inoge, ntibishoboka. Yego, tubibutse kandi ko uyu musirikare Banza Irunga Charles rero uyu munsi aribwo yagejejwe imbere y'urukiko rwa gisirikare. Kinshasa haravugwa ko abafatanyaga na Kisekedi batangiye kumuvaho. Biracura iki? Hari umunyamategeko, umudamu witwa Maître Dudu Tikaileri Baunjwa, umudamu w'umunyamategeko nk'uko nabivugaga, wabarizwaga mu ihuriro ry'amashyaka yishyize hamwe na UDPS, ihuriro ryitwa Union Sacrée pour la Nation, yamaze kwiyunga na AFC M23. Bikaba bivugwa ko ari no mu barangije amahugurwa bita kadashipu ya AFC M23 mu mpera z'icyumweru gishize. Uku gukomeza kwiyunga kuri AFC M23 kw'abantu bakomeye bava kuri Kisekedi kukaba gutera kwibaza byinshi niba ibintu bitagiye guhindura isura. Uyu Maître Dudu yahoze mu barwanashyaka b'imena b'ishyaka riyoborwa na Guy Rwando Mboyo. Uwitwa Fisto Bauma w'umunyekongo wo mu ihuriro ryitwa Ruca yagize ati, ibi birerekana amakimbirane ari hejuru mu bagize inzego za politike z'igihugu cyacu cya Kongo. Bwana Umushakamba, kuba abantu nk'aba ngaba bacika Kisekedi bakiyunga kuri AFC M23 bahanganye, urabivugaho iki? Urumva bimeze bite? Ngira ngo buriya ndanabihuza wenda n'iriya video yaba barangije formation yo ku inshuro ya 9, banagaragayemo uyu mudamu w'umunyamategeko nk'uko bivugwa, nuko bose bamaze kubona, usibye babura inzira n'abagikunza agashahara bagihabwa cyangwa se izindi nyungu bari kubona, nuko bose bamaze kubona ko Kisekedi cyangwa ishyaka UDPS ryananiwe gushyira kuri gahunda igihugu, ryananiwe kuyobora igihugu, kubera ko desordre atari mu burasirazuba bw'igihugu hose yaruzuye. Niba Kinshasa ashobora kuba desordre, nta mutwe uharwanira, ntaki cya mbere bikaba bigaragara ko umutwe urwaye, ubwonko burwaye, n'igihimba n'ahandi hose harembye. Rero bagahitamo kugana mu ba revolutionnaire ba AFC no kuvaho Colonel Nangazi yakifatanya na M23. Cya mbere byahise bikuraho n'uwari ufite ubwoba bavuga ngo M23 cyangwa yemera ibinyoma bya Kinshasa ngo M23 n'abanyarwanda nk'uko byavugwaga, ariko yahise abona ko bene wabo bahuje kuba ari abanyekongo batavugwa cyangwa badafitanye isano namba n'u Rwanda, nabo bihuje n'abanyekongo bagenzi babo bagerekwa ku Rwanda. Urumva bahise binjira mu mateka, benshi barongera barasoma, basubira mu bitabo barasoma, bamenya ukuri. Bamaze kumenya ukuri rero, usibye nyine wabuze inzira,
wese nawe ubundi buri wese akwiye kuza muri AFCM 23 atari ukuvugira AFCM 23 ahubwo ari uko ibikorwa birivugira ibintu birivugira bariya ba Yannick Chisora bano ba Adam Shawe bano ba Magruar Paruku n'abandi batandukanye baturutse muri biriya bice tutazi bitewe n'uko bumvuze n'abazwi bavugana n'abantu bandi bene wabo bari muri ibyo bice bigikontororwa na leta bakababwira ukuri. Niba umuntu amubwira ati ngenda ryaba ngasinzira nta musirikare undi hejuru abaturage barameze neza akamwereka arimo atembera yirate nta nkuru mbi zisohoka ziturutse muri zone ya M23 bakavuga ati ahubwo aba bantu bakwiye gushyigikirwa cyadukwiye gufatanya nabo natwe tukajya ku rugamba cyane ko abenshi ikintu nakita inigarde kimeze nabi kigenda ugasanga wari watsinze watowe n'abaturage bawe uraho uyu nguyu yigeze yiyamamariza kuba guverineri birangira atsinzwe mu by'ukuri wasanga yararebye asanga yatsinzwe atari uko yatsinzwe harabayeho uburiganya ahitamo rero kwiyunga kuri M23 nkabihuza n'abasirikare. Icyo nzi ni uko abasirikare benshi bavuka muri Kivu no mu bindi bice nuko babuze inzira banyuramo ngo bisange kuri M23 ariko ubundi bose bifuza gusanga M23 bagafatanya gukuraho ubutegetsi bwa Kinshasa binakurikira kandi kuko Tshisekedi yaragerageje cyangwa gushaka kurwanya Joseph Kabila nk'umuntu wayoboye imyaka 18 imyaka myinshi cyane ku buryo hari benshi bamuri inyuma nubwo nawe bitabujije wenda ibibazo by'umutekano n'ibindi bibazo nawe atarishyashya ariko nibura hari aho yaragejeje igihugu hari uburyo yaracyubatse hari uburyo yarakibeshejeho ku buryo nibura umuturage usibye abanyekongo bavuga ururimi rw'ikinyarwanda bo mu bwoko bw'abatutsi abandi bakoraga barishyiraga bakizana muri Kongo wenda hakaba hatabura utuntu duke ariko Tshisekedi yaraje na UDPS barabivangavanga noneho babigira gatoko. Rero umuntu wese wifuza kubona Kongo nzima kutiyunga na M23 ni nabyita ubugwari cyangwa se kutatekereza kure kutareba imbere. Rero abangaba kuba bari kwiyunga kuri M23 nduhuza n'ura musirikare witwa Colonel Mataki yego Colonel Mataki n'abasirikare 82 bahisemo gutoroka mu bambiro bagenda nk'abagikavye igitero ariko bagezeyo bimanika amaboko bakirwa na M23 ikigaragara ko bamaze kubona ukuri kw'ibihari ahubwo usibye abakeneye indonke Tshisekedi yagakwiye kwisanga ari wenyine. Rakoze Mushakamba nibyo koko biragaragara ko benshi barimo biyomora kuri Tshisekedi bakerekeza hariya ahakorera AFCM 23 bakajya kwiyunga nayo. Tshisekedi arimo aratakaza imbaraga cyane biragaragara. Reka tukibivuga aba biyungana M23 AFC reka tugaruke ku magambo tubihuze n'amagambo yavuzwe na Ministre wa leta ushinzwe ubutabera no kurinda ibirango bya leta uriya Mutamba Constant tubihuze kuko yagize icyo avuga icyo yavuze yakivuze kuri Kabila kandi tuzi ko Kabila atajya imbizi na Tshisekedi ibyo bimaze iminsi bigaragara. Uyu Mutamba yagize ati Joseph Kabila Kabange ni umuntu ukunda Afurika cyane umuntu ukomeye nkunda kandi nakoreye ni umutungo kamere w'igihugu ni umuntu ukunda igihugu ukunda ubusugire bw'igihugu akaba yarangiza uwo ndi we uyu munsi ndi umuntu w'impinduramatwara kandi ukunda igihugu uko narezwe n'umugabo ukomeye ari we Joseph Kabila Kabange. Birumvikana ko aya magambo asingiza Kabila cyane kandi Kabila tuzi imibanire ye aho igeze na Perezida Tshisekedi tuzi imibanire yabo aho igeze turabizi neza. Umuntu rero akibaza atese uyu ministre we biraza kugenda gute ese we ntabwo yaba yitegura gusohoka muri leta ya Tshisekedi bimeze bite aya magambo urayumva ute?
aya magambo niba yavuze atayatumwe na sebuja kugira ngo arebe uko yagabanya igitutu cyo kuba afite abantu bari kumushyiraho kubera no cyangwa se ari kugabanyirizwa icyizere kubera gushaka kwibasira Joseph Kabila nk'uko byavuzwe kuri Rwanda. Perezida Lorenzo yamubwiye ati nako iharare yamubwiye ati kirazira kwibasira umuntu waguhaye ubutegetsi ku mahoro noneho ugatangira kumwita inyeshyamba, ahubwo yari guhitamo akabukwima. Rero kuba yarabuguhaye nuko yifuzaga ko habaho diplomasi, rero ntabwo bamwibasira muri ubu buryo. Biragaragara ko niba Tshisekedi atabitumye uyu Constant Mutamba nka minisitiri we kugira ngo atabimutumye ngo kugira ngo wenda bizabe intandaro yo kugira ngo bahoshe umwuka mubi cyangwa se azabona uko yiyunga na Kabila, ikigaragara ni uko yaba yishyize mu bibazo bikomeye cyane we na Perezida Tshisekedi yaba yiyemeje kujya mu ruhande rumurwanya. Ariko nkaba nizeye ko nkurikije uko mbibona ntabwo bishoboka ahubwo baba babikoze babigambanye kugira ngo barebe ko biyunga na Kabila n'uruhande rwa Kabila, cyangwa se bazabigambaniremo cyane ko Kabila urumva aracecetse arahunze ntawuzi yari, bazabigambaniremo barebe ko yagaragara bakaba bamugabaho igitero kindi kigamije kumuhitana bagendeye ku kuba batangaje amagambo meza ngo barebe ko yigaragaza. Uko niko mbyumva byaba bigambiriye kumugusha neza. Yego, reka tukivuga aba bantu turebe nanone ibyavuzwe na Frank Diongo Shamba. Uyu arwanya ubutegetsi bwa Tshisekedi kandi abarizwa mu Bubiligi niho yahungiye. Yagize ati AFC ya Corneille Nangaa ni abatavuga rumwe na leta bafite ishami rya gisirikari bishingiye ku itegeko nshinga. Impinduramatwara ya Corneille Nangaa itandukanye kure na MRC ni imwe ya Bemba, RCD ya indi yari iyobowe na Zarias Ruberwa, AFDR ni iya Kabila mukuru uriya wapfuye nyakwigendera. Avuga ko ibi yabishingiye ku kuba Tshisekedi atarigeze atsinda amatora mu mwaka wa 2023, ni amatora aheruka. Ibi byo urabihuza ute na biriya, urabyumva ute? Ubundi biragaragara ko uyu mugabo Frank yahisemo kugaragaza ukuri, kandi ibyo ni nako kuri, ahubwo wenda akabivuga kuko ari mu gihugu kimwemerera kuvuga atakibasirwa na Tshisekedi, cyane ko yavuye muri Kongo n'ubundi atorotse kugira ngo atagirirwa nabi. Ndumva nawe ari mu bari biyamamaje ku mwanya wa perezida, ndakeka ari byo, akaza kwibwa amatora cyangwa se mu matora yatsinzwe na Tshisekedi nubwo bitavugwaho rumwe. Ariko ikiriho ni kimwe nuko benshi mu bakomeye usibye abagihagaze kuri Tshisekedi kubera indonke, kubera gukunda umushahara bari guhabwa n'izindi nyungu bafite. Ariko ubundi iki kiragaragaza ko abantu benshi batari kuri Tshisekedi. Biragaragara ko abantu benshi bashyigikiye AFC, kandi binagaragazwa n'ibikorwa. Niba abantu bageze ku rwego rwo gukora impinduramatwara formation ku nshuro ya 9, ahantu bari bakorera buri munsi, izo formation zikorwa bizwi, hataterwa bombe na Kinshasa, izo ndege za Kinshasa zitajya kuharasa. Ikigaragaza ko icya mbere AFC ifite imbaraga, kandi aba bose nubwo bigaragaza mu magambo gutya baranayishyigikiye kandi banayishyigikira mu bikorwa. Urakoze cyane. Reka dukomereze i Rwanda muri Angola. Amakuru dukesha Perezidansi ya Angola yanagarutsweho n'umunyamakuru ubogamiye kuri leta ya Kinshasa Daniel Micombero, atumenyesha ko ku itariki 9 z'ukwezi kwa 9 2024 kugeza ku 10 z'uko kwezi, ku buhuza bwa Angola, intumwa ziyobowe na Minisitiri w'u Rwanda w'ububanyi n'amahanga n'uwa Kongo zizongera guhurira i Rwanda muri Angola kuri ayo matariki yavuzwe haruguru, mu rwego rw'ibiganiro bigamije kugarura umwuka mwiza, umwuka w'amahoro hagati y'ibihugu byombi. Ese ibi bizahagarika imirwano? Ko twumvise ko hari n'amasezerano y'i Nairobi, ibiganiro bibera i Nairobi, byo bizasubukurwa ryari cyangwa nta bizabaho, bizagenda bite? Ibi bya Rwanda mu gihe cyose bitagendera ku bya Nairobi byavugagamo M23, ndetse bikavugwa ko M23 isabwa
M23 nayo ikamenyeshwa, ndetse muribuka ko byagiye bivugwa kenshi ko perezida wahoze ari perezida wa Kenya Uhuru Kenyatta yagiye kureba M23 akanayitumiza bakaganira. Igihe cyose ibi biganiro bya Rwanda bidatumirwamo M23 nta kintu bizamara, hariya ni uburyo bwo no kurangiza umuhango. Impamvu mbivuga ni iyi: ntabwo Kinshasa yatandukana na FDLR, ntabwo ntiyabishobora pe, kuko nk'uko byagiye bitangazwa na ba Colonel Nanga ndetse n'abandi, FDLR mu barinda Kisekedi. Ntabwo Kisekedi yapfa gusenya umutwe umurinda, ahubwo niwo wamusenya ugashyiraho undi. Ikindi ku ruhande rw'u Rwanda, ibyo u Rwanda rusaba ni FDLR, ni ugusenyuka kwa FDLR. Ikindi AFC M23 yamaze kugaragaza ubwayo mu itangazo ko itarebwa n'ibiganiro bya Rwanda, ari iby'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Repubulika ya Demokarasi ya Kongo igerageza ibiganiro byishwa na AFC M23 idashaka ngo bimenyekane i Kampala. Ibiganiro bimenyekanye bafunga ba nyirarubeshwa cyangwa bakurikirana ba nyirarubeshwa abari batumijwe muri iyo mishyikirano. Ariko mu gihe cyose Kongo itaremera ko M23 AFC ari abanyekongo yakwicarana nabo, ntacyo izamara. Ikindi nkubwira ngo ibi ngibi ku ruhande rwa Kongo, yego u Rwanda rurabyitabira kugira rutagaragaza ko rudashyigikiye ko amahoro agaruka, cyane ko rurebwa n'ibyo muri Kongo kubera FDLR, ariko Kongo ibikora ibishaka, irabizi ko ari umukino w'ikinamico iri gukina kugira ngo amahanga atakomeza kwitunga intoki ayibwira ati ibyo mukora si byo. Ikindi Kongo irabizi neza ko ari ikinamico iri gukina kugira ngo itinze cyangwa ikomeze ijijisha abantu, bitewe n'uko niba mu gihe ibiganiro bya Rwanda byarimo binagitangira barashyizeho urubanza rurega Colonel Nanga n'abandi bakomeye muri M23 rukabakatira urwo gupfa. Ntabwo umuntu wakatiye urwo gupfa uzamusaba guhagarika imirwano, ntabwo umuntu wakatiye urwo gupfa uzamusaba kuganira nawe. Deja wamaze kumusiga ibyaha, wamaze kumuhamya ibyaha. Ubwo rero icya mbere bemeye kuganira na M23, usibye kuba wenda batabikora kubera igitutu cya FDLR n'itegeko rya FDLR, ariko nanone ntabwo washinja umuntu icyaha uyu munsi ngo uganire nabo. Waba uvuze ko wa rubanza wakoraga rwari ukurangiza umuhango, nta rwari ruhari. Ikiriho ni uko imirwano ntizarangira Kisekedi adaciye bugufi kandi nawe afunze umutwe, kereka abari hasi ye nibabona bamurambiwe bakamukorera kudeta bakemera ibiganiro. Ariko mu gihe bitagenze gutyo rwose ubwo intambara izagenda irushaho, cyane ko n'amakuru aturuka ku rugamba ku rwego rw'ubutasi agaragaza ko abacanshuro bari kuzana amagundi gushya, bari kuzana abandi bacanshuro bashya, hari kuza imbunda nshyashya, hari kuza ibindi bikorwa bishyashya, amato y'intambara biri gushyiramo, biri kongeramo inkwi kugira ngo bikomeze bigurumane. n'amato y'intambara. Yego. Ibi rero bikagaragaza ko rwose ibi biganiro n'ikinamico. Urakoze cyane Umushakamba. Tugeze ku musozo w'amakuru yacu, reka twibutse abari badukurikiye ingingo z'ingenzi zari zigize amakuru. Twaganiriye ku mutekano mu burasirazuba bwa Kongo, aho twarebeye hamwe ibirimo kubera muri Masisi. Tunyarukira i Goma, tureba uriya musirikare warashe umukuriye amuhora ko yamuririye amafaranga y'umushahara amezi 16, yitabye urubanza, yitabye urukiko rwa gisirikare uyu munsi. Ikindi twarebye abafatanya na Kisekedi bakomeje kumusezera bakamutera umugongo bakerekeza muri AFC M23 iyobowe na Colonel Nanga. Urugero ni uyu mudamu witwa Maître Dudu, aho yamaze kuva mu ihuriro ryo kwa Kisekedi akaba yarerekeje muri AFC M23. Undi twabonye witwa Frank Diongo Shamba ubarizwa mu Bubiligi aho yahungiye, aho ashima cyane AFC M23
akanenga Tshisekedi ko atigeze atsinda amatora yo muri 2023 aheruka. Twanyarukiye Rwanda tuvuga ku mishyikirano, ku biganiro birimo kuba hagati ya Minisiteri z'Ububanyi n'Amahanga y'u Rwanda n'iya Kongo. Tukaba ari aho twashoreje amakuru y'uyu munsi yo kuri radiyo televiziyo Nuru ya Mashariki. Dushimiye abadukurikiye bose, dushimiye abakunzi bacu, tubibutsa gukanda subscribe kugira ngo amakuru ajye ahita abageraho adatinze. Banaduhe n'inkunga y'ibitekerezo bandika muri comments ahabugenewe, banakande like tumenye uko amakuru yacu bayakira. Naguha umwanya rero ugasezera ku bakunzi bacu, ukanadusuhuriza ndetse n'abakunzi b'Umuco Wacu TV, abakunzi bawe. Murakoze cyane, ndabashimiye ko mwantumiye mukampa umwanya mu makuru yanyu. Ni byiza kandi ni iby'agaciro ko dufashanya kugira ngo urugamba, navuga urugamba twatangiye cyangwa twiyemeje tuzarugeze ku musozo, twishimira kuzabona amahoro yabonetse mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Nibyo Umuco Wacu TV na Nuru ya Mashariki ni televiziyo zihuje intego kandi zifatanya muri byinshi kugira ngo tugeze ku makuru abantu tubagezeho amakuru anoze kandi anonosoye azira impuha. Murakoze cyane, ndabashimiye. Murakoze cyane rero, turabashimiye. Umugoroba mwiza. Murakoze namwe.